Ibe byiza kuri udahwema kudukurikirana umunsi kundi n'iby'agaciro komeza uzajya udukurikirana. Natwe ntabwo tuzahwema kuguhereza amakuru y'imyidagaduro azajya abagezweho, amakuru yo mu Rwanda, muri Afurika ndetse no ku isi hose. Ayo makuru yose uzajya usanga hano ku Makuru Podcast. Icyo usabwa ni kimwe gusa, kora subscribe kuri iyi channel kugira ngo amakuru yose azajya kugeraho mu ba mbere 5 kuri 5. Buri nkuru yose izajya isohoka uzajya ibona mu ba mbere 5 kuri 5. Amazina yanjye nitwa Ikwishimwe Emmanuel. Guys, ngira ngo muri kubyumva no mwijwi, I'm not happy, ntabwo nishimiye kabisa. Jay Polly aka kanya tuvugana amaze kureba performance Jay Polly yakoze mu Iwacu Music Festival, yakoze umwaka ushize wa 2020 nibwo Jay Polly ya performance muri Iwacu Music Festival. Mu masaha ya kare nibwo itangazo ryagiye hanze ko uyu munsi agombaga kuririmba banzi babiri barimo Marina Deborah ndetse na Kevin Banda muri Iwacu Music Festival. Ariko icyo gitaramo ntabwo cyabaye, ahubwo habaye tribute cyangwa se kunamira cyangwa se ni tribute nyine yabaye ya Jay Polly kwa rukunamira Jay Polly. Byabaye uyu munsi mu masaha make ashize, nta ni saha iracamo ubu ngubu ndi gukora ikiganiro nibwo Jay Polly bari kumwibuka cyangwa se ari tribute nibwo yaririmira. Nyuma ya tribute cyangwa se nyuma kuganiriza mukuru we Uwera Jean Maurice, akaba ari umunyamakuru ukora kuri RBA, bashyizemo performance ya Jay Polly muri Iwacu Music Festival. Guys, Jay Polly yari umuhanzi udasanzwe. Jay Polly yari umuraperi udasanzwe. Performance yabaga ikoma byatari. Uwera Jean Maurice yatangaje byinshi, yavuze byinshi kuri Jay Polly, yavuze uburyo babanye, yavuze byinshi kuri muri murumuna we. Mu by'ukuri ubundi Jay Polly yatangiye umuziki benshi batabyumva, cyane cyane abo mu muryango we, gusa yaje kugaragaza uburyo Jay Polly yamufashije mu buzima bwa Kigali, akamutunga, kumufasha kubaho, agatangira kwinjiza amafaranga muri Tuff Gang, atangira gukora, atangira kujya bika amafaranga y'abantu bakoreye yawe Tuff Gang yakoreye, ubundi akaza kuyabagabanya. Guys, Jay Polly yari umwami. Jay Polly nta tuzahora tumwibuka, yari umuririmbyi udasanzwe. Uwera Jean Maurice yatangaje byinshi ku buzima bwite bwa Jay Polly, avuga byinshi mu byagiye biba, avuga uburyo yatwaye Primus Guma Guma Superstar, avuga uburyo yagiye akorana na companies zikomeye cyane nka MTN, avuga ko yagiye asohoka igihugu cy'u Rwanda, agiye gutaramira abantu i Burayi, mwese murabizi, i Paris, Dubai, mu Bubiligi, Bruxelles, igiye muri South Africa mu gukora ibintu by'amapublicité bya MTN. Yavuze ibintu byinshi cyane kuri Jay Polly, gusa ikintu kiyagiye agarukaho, n'umwe mu bantu bari bazi inshingano ze, n'umwe mu bantu bakoze ibishoboka byose kugira ngo umuryango ubeho neza, n'umwe mu bantu bakundaga umuziki wariko wo kuvuganira rubanda, ari mu butumwa bwo kuvugira rubanda, bwo kugaragaza ubuzima bubi rubanda rubayemo kugira ngo hagire ikintu gihinduka. Niwo muziki wa Jay Polly, nicyo kintu wibandagaho. Niba urumvisha indirimbo yitwa Kanyarira Jisho, ndabizi neza urabizi neza wumvishe ibyo ndi kukubwira. Niba urumvisha indirimbo yitwa Inshuti Nyazo, ndabizi neza ko wumvishe ko yaririmbaga ibintu biri muri society kugira ngo hagire ikintu gihinduka. Kuri ubu ngubu Jay Polly yitabye Imana. Jay Polly yitabye Imana, ntabwo tuzongera kumva indirimbo nshyashya. Gusa Uwera Jean Maurice yatangaje ko indirimbo zigera ku 9 yari afite muri studio ariko zitararangira, nizo bagiye gukoraho. Producer wari warastangiye n'ubundi nugiye kuzikomeza kugira ngo azirangize, yenda nyuma yaho nibwo tuzazibona zasohotse. Ariko ubu ngubu baracyahugiye muri gahunda zo kumusezeraho ku munsi w'ejo. Nabikubwiyeho kare, nibwo bazasezeraho Jay Polly, nibwo umwami azajya iwabo wa twese, nibwo umwami bazamusezeraho, bakazabikorera mwirimbi rya Rusororo, niho bazamushyingura Jay Polly. Guys, nukuri ntabwo ari inkuru ishimishije. Noneho nyuma yo kureba performance, ndabizi neza abantu bose bayirebye bose bavuga ati no way, ntabwo n'umuntu yakagombye kugenda mu buryo. Jay Polly ubu ngubu ntabwo tukiri kumwe. Jay Polly ubu ngubu yadusize. Jay Polly ntabwo akiri mu mwuka w'abazima. Ku munsi w'ejo nibwo azashyingurwa mwirembe rya Rusororo nyine nkuko nabikubwiye. Iyi ni gahunda ngiye kubwira y'uburyo gahunda yo guherekeza bwa nyuma Tuyishime Joshua cyangwa se Jay Polly. Saa 4 kugeza saa 6 nibwo bazajya gufata umurambo ku bitaro bya Kacyiru.
saa 6 kugeza saa 8 nibwo bazasezera ndetse no gusengera mu rugo aho yaratuye. Jay Polly yaratuye Nyarutara mu bundi mu busanzwe. Saa 8 kugeza saa 10 nibwo gushyingura bazabikorera mu irimbi rya Rusororo, no saa 10 kugeza saa 11 nibwo bazakaribira i Rusororo. Wera Jean Maurice yatanze amakuru yose, avuga uburyo abantu bose bashobora gufasha uwo muryango, avuga uburyo ushobora guca kuri GoFundMe cyangwa kuri Save Plus, ahantu hose ushobora kuhaca kugira ngo ushyigikire uyu muryango, dore ko Wera Jean Maurice yasabye ubufasha ku bana Jay Polly babiri asize. Jay Polly asize abana babiri b'abakobwa. Jean Maurice Wera yarari gusaba abantu ko bagira ikintu bakora kugira ngo abo bakobwa batazandagara cyangwa se ngo bahe ubuzima bubi kubera ko se Jay Polly atakiriho, ahubwo ko bagomba kubafasha cyane kugira ngo ubuzima bwabo buzagende neza, bazabe abakobwa batazaba basa nabi ku buryo umuntu yababona akavuga ngo bari b'abakobwa ba Jay Polly ntago babayeho neza. Yasize abana babiri, yaratuye Nyarutarama ku munsi w'ejo nibwo rero bazamusezeraho mu irimbi rya Rusororo. Uwo muhango Wera Jean Maurice yatangaje ko abantu benshi bazakurikira ku kinyamakuru cya Igihe, nicyo kizakora live stream, bagastreaminga rero abantu bafite smartphones, smart TV, abantu bashobora accessinga internet nyine nibo bazabikurikirana kuri icyo kinyamakuru cyitwa Igihe, nicyo kizaba kiri coveringa imihango yose izaba ku munsi w'ejo, barimo kujya gufata umurambo, barimo kujya gushyingura nyine, birimo gusenga, bizakorerwa mu rugo iwe, ndetse no kujya gukarabira i Rusororo. Umuhango wose ni igihe kizawukabarenga. Iyo gerageje ku indirimbo za Jay Polly nibwo tumenye umuhanzi tubuze urwego yarariho. Wera Jean Maurice yavuze byinshi cyane, niwe turi kugenda tugarukaho. Wera Jean Maurice yavuze ukuntu Jay Polly abantu yatangiye umuziki abantu batabyumva, ndetse we ubwe akajya amuca intege avuga ati Jay Polly ibi bintu bivemo, Jay Polly jya kwiga, Jay Polly ibi bintu bireke, Jay Polly ibi bintu urimo ni ibiki, akajya amwumvisha indirimbo Wera Jean Maurice akamuca intege, ariko Jay Polly not giving up guys, akakomeza gukora, you know. Jay Polly Imana mwakire mubaye mu by'ukuri, he was a king, yakoze ibishoboka byose kubw'uyu muziki, n'ukuri turamushimiye cyane. Ni byiza gushimira umuntu ariho, gusa nyine ubu nta ukiriho, gusa ndatekereza ko niyo nza gukora kino kiganiro mbere yuko Jay Polly yitaba Imana nari gumushimira ku ruhare yagize muri uyu muziki, muri performance ya performance indirimbo yitwa Day for Day, ya performance indirimbo yitwa Kanyarira Jisho, ya performance indirimbo yitwa Kumusenyi, n'indirimbo nyinshi ya performance mu by'ukuri. Gusa igitaramo cye cyari kimeze neza cyane, ngira ngo mwana kibonye umwaka washize n'ubundi cyari kiri ku rwego rwo hejuru, ku buryo uvuga ati tuhombye umuntu ushobora gushimisha abantu mu buryo bwa live performance, dore ko yagikoze bari gucurangirwa na Symphony Band, ndetse abaririmbye nyine Ariel Wayeze akiri muri Symphony Band aribo bari kugenda bamucurangira live, ariko yakomye ukayivuga ati why umuntu kweri kwera performance imeze nk'ingi ni gutapfa. Nakundi niyo si dutuyemo twese, niho iwacu nyine, niho tusoza tujya. Reka tumwifurize iruhuko ridashira, ndetse dukomeza umuryango we, dusabira umuryango we gukomera cyane, kubera ko ntibari mu bihe bitoroshye mu by'ukuri. Nk'uri umuntu nka Jay Polly mu muryango, umuntu wari ufite inshingano, wari ufite kurera, bwari ibintu biba byoroshye, ariko nanone noneho kumubona nk'abafana, umuntu waduherezaga ibyishimo, umuntu wadukoreraga indirimbo tukishima, tukanezerwa, tukabyina, numva ntabwo ari ikintu cyoroshye, ariko niko bigenda muri iyi si. Yenda hari Imana tuzamusanga mu ijuru, abemera ko ijuru ribaho basanga tuzamusanga mu ijuru nyine. Ubundi reka tumwifurize iruhuko ridashira, ndetse tuna recognize ibyo yakoze. Bimwe mu bintu nishimiye nuko muri Iwacu Music Festival uyu munsi bafashe umwanya bakunamira cyangwa se bagahereza agaciro Jay Polly. Ni byiza cyane, nge nabikunze, niko bigomba kumera. Umwe mu bantu bakoze ibintu bikomeye, abantu bose bakoze ibintu bikomeye baba deserving respect, maximum respect, kugira ngo ibintu byabo bitazaba bimeze ntitubafate nk'abantu batagize ikintu bakora muri uyu muziki, cyangwa batagize ikintu bafasha societe nyarwanda. Barakoze, ni nayo mpamvu turi kubumva, ni nayo mpamvu twabakunze. Rero Jay Polly Imana imakire mubayo cyane, ndetse umuryango ukomeze gukomera.
natwe tugomba kwihangana tubuze nyine umuhanzi wacu, ariko niko bimera ku isi. Uwera Jean Maurice rero atangaje byose ko nyine bizaba ku munsi w'ejo, ibintu byose aribwo bizaba ku isaha ya 11 aribwo guherekeza Jay Polly bizaba birangiye barangije no gukaraba. Abashaka kumufasha bamufashe nyine, cyangwa bakurikirane imbuga nkoranyambaga za Uwera Jean Maurice, hari ubusobanuro bugiye butandukanye. Ubundi ibindi byose Imana ikomeze mwakire mubaye imuhenda iruhuko ridashira. Rest in peace Jay Polly. Ndagushimiye cyane udahwema kudukurikirana muri skundi by'agaciro. Uzajya dukurikirana, natwe ntago tuzahwema kuguhereza amakuru y'imyidagaduro azajya bagezweho, haba amakuru yo mu Rwanda, muri Afrika ndetse no ku isi hose. Komeza kugira ibihe byiza cyane. Imana ikomeze kurinda. Icyo usabwa ni kimwe, kora subscribe ku Makuru Podcast. Wiranga ibindi biganiro byose bizajya bijya kuri channel yacu, uzajya mu bambere 5 kuri 5. Ibihe byiza, Imana ikomeze kubana nawe. Amazina yanjye nitwa Wishimwe Emmanuel.